Yenda kwiyamye. Ariko ubundi reka mubwire muhu. Ubu imbobo nk'izi ngizi ubu nkawe uri kumbaza iki? Uri kuza unyipangarika imbere njyewe urabona turi mu rwego rumwe. Kutavumvura ni ukuza bwigere bwigaragaza, ubwo se ubwo bugofero nibwo bwatuma nkubona neza. Ngera nkubwire simvugana n'ubuhungu busa nkawe. Uri kumva? Nubwo bukwita kurandira ko. So ingegera koko. Ngenda ndakwiyamye n'umunsi muri amaraso bwawe. Kuraza umwihagaritswe imbere, ubwo se ufite iki? Ufite iki koko cyatuma umvugira? Vugaze. Aho kuza. Ndi mukuru wawe se, ndi mushiki wawe, ndi nyoko wanyu, ndi sokuru, nk'ibi byose ndi iki cyawe. Ndeba ariko, hera ku mutwe ugeze ku kirenge. Nege nawe niba hari ahantu twahurira. Sister nyine ntabwo. Sister. Njye nawe dupfana iki kuri kwita sister? Ndi sister wawe, umpa amahoro wa kagabo wowe, niba uri n'akagabo, niba uri n'akagore, niba uri n'akarara, niba uri n'akamarine do. Ubu bibaye usanga aha. Njyewe nakwiyamye. Ngo hinyinya, nyinyinya, nyinyinya ni ibiki? Nakwiyamye. Njye nawe nta kintu duhuriyeho. Nta kintu rwose kunyihamagaza, cyakoze bikunze nakureba ukamugomeza ukarindagira kuko niko nicyo kikubereye. Sister nyine nimba amafaranga yanyu. Amaki? Akira. Umva bro. Umva. Yewe soma nawe aransikomana soma ubu kuko akufufu kuki wiyemera cyane ko umuntu w'abandi anoraguriye amafaranga none umva Yesu we. Kuko wagiye uba umuntu muzima ubu se uriya muhungu muto muhoye iki koko Yesu we. Ngiye gushaka umukobwa ufite umutima muzima, ndaza kumubona ariko nta mukobwa wakwemera ikimuga. Sister, turavugana. Urambaza iki? Meze neza. Urambaza iki? Ntabwo ari byinshi, ariko nyine agaserivisi nagushakaga. Ukavuga vuba ndi kumva. Nubwo ari ubwa mbere nkubonye, ariko nyine ngira umutima wanjye Uramwumva kaka? Ndakwishimira kabisa. Ariko uri umusazi. Oya, ndi muzima, kuba umusazi rero njye ntabwo ndi umusazi, ndi muzima. Ese kuba nagukunze hari ikibazo? Ubwo se urabona ngiye nkemeranye nawe? Ese hari ikibazo? Mbese wabaye iki ko mbona nta n'akaboko ugira? Akaboko kanjye karacitse. Akaboko karacitse gacika amazuru karindagiye. Urabona ngiye nkuranye nawe? Ariko umuzi ko mwipasa muremure. Urabona ngewe urabona ariya nkuranye nawe? Nta n'isoni ugira. Nta n'isoni ikagira. Umuhungu umeze nkawe. Reba ukuntu umeze, indeshyo ntayo ubu. Ata sister. Ubwonko bw'ubundi weho uruzura. Ata sister. Njye ntakubwiye, ariko reba hano siba ndi kuvugana nawe. Byarangiye nabonye undi. Ata sister. Wabonye undi se ubundi wabonaga ari ku isoko. Nari mfite icyifuzo uko ndeba hano, ndimo ndashaka umukunzi. Nimba wanyemerera tugakundana ngiye mbonye mwiza. Ubu se nk'uyu wamukurikiranaho iki koko? Ibyo ntabwo bikorera byihorera. Birandeba ariko niwe wanyihaye, reka nkubwire. Nkankunze. Kabisa. Ankundi iki? Shambonye uburyo ufite agakara keza. Uyu ni ingegera wanamwihoreye. Kuki? Wujuje byose nifuza ku mukobwa twakundana. Umva wari umugabo. What? Nawe reba sister, reba iki kintu, reba iki kintu. Ubu se nahera wowe nkakujyana mu rugo ati dore umukwe utagira akaboko. Akandi kari he? Mfite angahe? Karacitse. Nanjye siko navutse. Karacitse. None genda hariya Imana yabonye ko atagukwiriye, niyo mpamvu ushake undi mukobwa umeze nkawe utagira akaboko, noneho muzagende gutya. Ndebe Ndavugana. Uko ndeba hano ndimo ndashaka umukunzi. Hari ikibazo? Ngani muvuge arate nagukunze nimba wanyemera tugakundana. Reba umuntu ujya gukunda sister. Ase mumureke umuntu se umugore atwaye. Reka Ibyo da, ntabwo umuntu nta kintu atwaye. bari- Umuntu utagira akaboko. Umuntu utagira akaboko, iki gikombe wanza cyaragumye. Ese ufite ikihe kibazo? Nta kibazo. Mwagiye ubona. Cyareze ku ishyiga. Ratanyumva. Yego rata. Wankunze. Njye nagukunze. Kunkunda kwawe nta kibazo. Twakwikundana nawe. Nihure nawe. Basi nawe. Ngo mwakundanye nawe. Umukobwa Ukundana n'umuntu umeze gutya. Njye ntabwo- uragendera ku Mbese kirere. akaboko bitwaye. Oya. Ese kuba mfite akaboko Ubu njye ni turabona ikibazo. yuzuye. Ese ubundi mwagiye. Ni igice reka. Ni igice, ntabwo yuzuye. Dore Muracyahagaze aha ngaha. n'Imana yarakamwimye. Reba ukuntu kimeze. Ubu ngubu ubundi. Ngo uramukunda. Ariko se nkamwe koko ubu Uyu nguyu Urukundo adafite akaboko muri kumva ari ikintu ni ikibazo kirarenze cyane ahubwo. Ahubwo wowe urareba none. Iki? Eh? Baby, ufite akaboko. Wiki inde? Baby, Ndekuza. reba wigiye inyuma. Utongera kunywara. Ariko nta n'isoni. Ah, ndekuza. Ese ubundi ko udafite Ndekuza. akaboko Tu. k'akagabo. Babarira ndekuza. Ah, Mureke ariko se. wambabariye? Wambabariye. Wakigiye inyuma. Ariko baby. Yambwiye ko yankunze genda. Ese ibyo Ah, byanyu. ndekuza. Nawe genda. Tongera kunywaraho. Tongera kunywaraho. Ah, Njye urantumbuye. Ratambwiye ko ndekuza po. Ese ubwo wari Ariko baby. wankunze. We, mwaje kushira. Tongera kunywaraho. Nuko nanza kumubwira aka kanya, ariko nari nagukunze. Ariko mubabaze mwatsinda. Ah, Ni ukuri nari nagukunze pe. Ngabwe no gukunda Nkorera kurusha rareka. Wamutsindiye ryari? ariko baby. Kandi ibi byose niwe navuze ngo reka mwikundire urabyanga none Wambwiye ngo ndebera nyamwange ngo yacitse akaboko. Ni njyewe se. Ni wowe nyine, si wowe waje ubimbwira. Noneho reba n'amafaranga. Reba n'amafaranga. Kandi niwe niwe ngareba ukuntu amutware ko ubu sinjye abatwaye. Ureba ukuntu Reka nkubwire uriya mukobwa. Uriya muhungu Ntabwo yari ukiri mwiza inshuti yanjye nuko- mwiyame wese umunesheje uvuga ngo none ngo ni Njye se ikimuga. ntabwo nari mukeneye. Ndakwemye mbona yerekana igenda aho tunana.